ni umugabo wigize umugore yambaye na pad ni ukuri ku imana yo mwijuru n'umutinganyi muhire nawe urabizi witsa ku ruhande jihadi jihasha niduhu urabizi kwa nyiranuma turahaze ubu ngubu ntabwo gipfa kujya mu biryo gubira mupango kubera iki byageze abashu aho byaturutse surahaze oya naho nze ijambo ryitwa bazawaso urabizi ntaryo nze babagore bana ni abagabo baba bacugusa ibibuno baba bari mu myito hano hano hakurya hano hakurya nk'abari baba batane bane ngo basheke mama ni shauri ya ni umwe mu bagore umuntu w'urumogi mujya muri komantere n'umuntu barongora mu kibu aha nta nubwo yanarongora no mu kibuno we nta n'ubwo azi uburyo igitsina cy'umugabo gihumeka hakomana ntabyaze ntabwo yumva ibintu bimanuka hano bishyushye bimanuka mu kibuno akajya muri wese uzi ntabwo uzareba aseka yikana aseka cyane ariko guhera uno munsi yego fata ku mavuta na jihadi nimba muri abanyamugikoko sibyo muve kuduca n'utw'abantu mwigamo viyuzi rumva ba nyiri amacano bakabagura imodoka ngo baziguze kumba ari burandi kugira ngo ujye gushaka amakuru meza neza neza banaguhenesheze mu modoka neza rumva undi ajya mu gitanya kurya ingurube rumva azane ya majimbiri buratse rumva ajya n'ibikarumeze nk'iby'intuza buratse gatoya rero nabasibye muri nabasibye ikintu gihari rumva n'ikintu mukwiye kumenya ni iki jihadi n'umutinganyo byemewe utabizi muhi uzaza dufate mikoro na kamera kature kwa nyiranumwe jihadi niyo twanahura abizi wandusha umunwa ariko ku gipfunsi ntiwankora nakubita inda n'ahandi nakubita inda fata ku mavuta ntajya nkubita twadushya umuntu akubita umwana twagurya kuri kiriya gitwe uruhare rwita rwose n'umusore urabona bamureba biriya ndurya ingurube hari iwabo kwa bucyana hano mu gitega hano mu gitega kwa bucyana tujyane ingurube haramu faruzi mbirebe haramu za ni ingurube zimurimo zamwaritse inzoka nyinshi mu nda ubundi indaya iba ifite amakuru yose jihadi ni indaya y'umutinganyi iza amakuru yose basuka iri kubabye garuka mu bazara mu buryo bagohenye unamubajije baguhita icyo nzi jihadi ntabwo ari ingurube cyo mwemerera nkanjye ngaha yego yarabatse nzarya ingurube fata ku mavuta arya ingurube buriya narya ingurube bamukaka roze bamukaka gatare barya ingurube ubwo koko bizabarwaye abaterekada kaneme ntirire igiti ariko umuntu yipfumuze iherena ku rurimi koko ntabwo ababara irahereneza icyo rivuze wowe abadukuye mujye muremera n'amakuru rivuze iki mutanzira ngo rambaroro iki rambaroro rambaroro isambusa urayibona ukuntu iteye eee ukunda isambusa rive nizo kurya isambusa isambusa ndayibona reka ntangire basore nziza bifuriza gukomeza kuvuga neza aho muri mudukurikiranye muri benshi mbabwira ngo amakuru yo nakagaruka cyangwa se amakuru yo turayakorana tuba dufite amakuru menshi atandukanye aho twebwe tuba twibanda kuri showbiz cyane ndetse tuba tubabwira ngo namwe mukomeze mujye mubana natwe kugira ngo amakuru tubagezaho nazajye abacika cyangwa se ngo abace mu matwi ahinguke mu kundi genetwe muhire jason aho uyu munsi turi kumwe na isiyaka manaja reka ntiyange nsuza abantu bari mu rwanda nsuza abantu bari hanze y'u rwanda nsuza abantu bari ku mugabane w'uburayi mbabwira ngo turakunda cyane kandi dukunda kumantiriza cyangwa se dukunda inama muhora mutugira mutubwira yuko mukunda ibiganiro byacu isiyaka tuguhaye ikaze urabona neza
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Of course mwenyewe nitwa Cheketu Chekechua. Sako nyo dokina nabana ukina nabanyana. Tubatandukanye mu bice bya bitandukanye sibanganya inkuta na senyinanga isana mitima kwa dukujya ngo rwamagaye. Eh, Kigali ni news 250. Ni kumwe na Muhire Jason the promoter umwana twababaranya sha. Ariko twaragafashe. Ariko sha, ya mihanda ariko yanuzera tuze yo mu biryogo. Ra mihanda. Ariko tiza mukabona bakanisha content dufite ari abakanishi benshi. Brisme rudacambara imyenda y'imikara imeze nka ya makwira abana bo kwishima bajya za ni promo za kaci za ke. Ari byo yamba lick lick araho ngaho babana nano po munyakabana. Ntago bizi. Banusha ariko mana. Ariko ubu kuki batabizi mwana. Nibagirwa vu. Ariko amanza rimwe ngo biraguye no kubisobanurira. Ariko byarenze igipimo. Niyo mpamvu tujye guha abantu icyo bita ba nyina. Uyu munsi naje gutekereza cyangwa se uyu munsi nabonye inkuru isa nk'aho ibabaje ndetse isa nk'aho hari abahungu basigaye barigize icyo nakwita ngo nakadakorwaho. Aho uyu munsi tugomba kujya ngo natwe tugire icyo tubakoraho. Bo bigize ndakorwaho. Uzi ko ni Imana umuntu ayikoraho. Baza ngo kubera iki? Mhm. Nase uyu muntu urumva? Yego. Avuye ku mategeko y'Uwiteka. Mhm. Rumba Imani karema Adamu na Eva. Nubwo bariye kuri rwa rubuto ko niki. Rumba Imani umuntu akifata. Umwumvise na buryo ibyo Imani sigaye isuzugurwa. Kandi araturema. Umuntu w'umugabo agafata umugabo mugenzi we akamujya amurongora mu kibuno. Abari ku meza mwihangana. Rumba utakoze ku Imani wayo wacanganyije mine nubwo tutayizi ariko tuzi ko Imana ari umuntu. Ahagombye gukorwa ibyo bintu. Ahagombye kuva buretse. Ahagombye kuva amazirano ki. Mukahashiri umuntu tu ari kumeza mwihangana hano ava amazirano kirumva wicaye no kuri wese urumva none wa andi mana duhaye imbere heza urumva aho kujya mu hantu ugafata sha ahantu ava umwana sha mukahanga sha niyo mpamvu bazapfa batabyaye nabadye barabyaye byararangiye niyo mpamvu tuzabyaye ibaza abantu ufite kano kanya babarafuye impangizo bavuye aho hantu Imana yaremye neza iha ubuziranenge umunyarwanda arimye ngo ko bitagombera amashuri n'ibinyagomba amafaranga n'ibinyasuzuguzi bigize ibaritse bidandanije turababanye na muhi ejo bundi yago agire gutya avuga ati abahungu baranyuwutse cyane kwifata bagabo babiri bose bafite imara cyangwa se bafite urupara afite nimitwe minini afite nimitwe minini ariko hasi noneho bafite kamera ama musetting kamera ari bya hariye bafite n'amaguru y'imitego yego bagenda batambikije bameze gutya umva undi afite urutwe rumeze gutya yabuze umusatsi nk'uno nabuze ariko nge sinzi ariko nawe ndabona ufite urupara aya ni amafaranga ni kuri cyano yanjye bo ni abakozi bakoreye cyano z'abandi bari kuri cyano z'abandi nawe turabigeraho twebanye aba yavuze ati atakubande turimo turaba kuri jihad nafata ku mavuta no gufata ku cyana cyo mu gitegano ariko eh babahanyuze mu hantu cyako zahanu California yavuye mu nyamushimira umusaza iwabo habaga ikintu bita urumogi amabande yaraje yaravuze amabande n'ubu nagarashira urumva ariko kayine hari ibiki ariko igihugu cyiza cyaraje kirabangoreka dusibe nkuko ahanga tujye gusiba mukaturasiba turabasiba kuki igihugu cyarabatrika ducama abantu ducinda ducinderere tuwashyira amatara tujye tubice amatara na kaburimbo n'umuhanda w'amabuye fata ku mavuta ndaguhanyoko kuri flash yo kuryo wanamwirukaniye dukomeze mbaza yego baravuze ati abagabo babiri kujya bafata igihe kingana n'iminota 45 bamvuga ntago ari abagabo hari umwe afite umugore uzabasa umwe afite umugore ariko ubugabo maze imyaka 18 nubatse ubugabo ni mu mutwe sa amafaranga si ukwamana umugabo ni mu mutwe ibikorwa byiza bituma igihugu gitera imbere undi nawe ni umugabo wigize umugore yambaye na padi ni ukuri ku Imana yo mu ijuru n'umutinganyi Muhire nawe urabizi wica ku ruhande jihadi jihasha ntiduhu urabizi kwa nyiranuma turahazi ubungubu ntabwo gipfa kujya mu biryogo biramupanga kubera iki byageze abashu aho byaturutse surahazi oya nahonze ijambo ryitwa bazawa so urabizi
nta jonze babagore bana ni abagabo bariho bacugusa ibibuno bahari mu myito hano hano hakurya hano hakurya eh nka bana baba batane bane ngo basheke mama ba bidobere nape bape nape ni shauri ya ni umwe mu bagore ababigi naje mujya muri commentaire ababigi naje mujya muri commentaire nzisiga mara kubera imana imana yago ngo baba shinze bitari abandi bayinkwera akugira ngo nje urumugira ngo rwemeye mu Rwanda yego ariko nafandi yago fashe n'urugero ni cyo ubwenge nani ukemeye mu Rwanda ariko nafanda gufasha iri mu cyumba cyawe urimo kunywa urunkwera y'urumugi ariko ati ko biri wihishe ntago ajye kugumura abantu umuntu w'urumugi mujye muri commentaire n'umuntu barongora mu kibu aha nimwe mwatumye twabuze n'imvura twabuze nimwe mutuma duhura n'imyaka yose nimwe mutuma twihiringa twaziranye muhi maze mwitagaramo ko imyaka 10 n'ingahe 18 ibaze ubaze umuntu ndahuri hose nubwo nawe banyigumuye ariko urabizi kuri mwarimu mureke karangwa ko ibintu bye bucece ntago bashakira amakuru yose ibiryo bigiye kose rero umuntu ugomba gutanga amakuru bose mashakira amakuru Sandrine Mushayije ravuze ku isanga urumva ubu ngubu n'umuyobozi wungirije wa RBA yego abarani ba metre bayinda yewe Jihad turaz ibigana mukorosha ni nyemiramba no kuryanya so byibuka arabizi tugara video ndabifite se gibura dukora ku gasaro kera TV kahinutse gasaro TV monko eh kera gasaro kera karabwa gasaro ko byagiye soze umujya matwa rambere urumva bamufunje mu ngunguru y'amazi konje bamugambane reka nawe muzira cyo kubwaroza kabuye arahago kuri bwa kontinere zareme ariko umwana afite umugore n'abana meze neza araryoshye ariko ni beta kuye ko umwana yafungiye mu ngunguru y'amazi ngunguru y'amazi ngo yibye ngo cano ngo cero ngo bazitiranyije ngo cyaje byihore tuba tuwe duceke hege ibibazo mwawe bakafata bakabaza ku macarenyo bakatugambanira mbabwira ku burukiko rwagize bijya ngo siba ukomeze Jihad ubundi yago baramushaka iki nimba mwitabi aramaze nimba teramada aramaze mugabo n'utera inyuma mugabo n'utera atera inyuma se oya arashinzwe gutera amada sibyo undi arashinzwe kurongorwa nta nubwo yanarongora n'umukimuno we nta nubwo azi uburyo igitsina cy'umugabo gihumeka hakomana nadaze ntabwo yumva ibintu bimanuka hano bishyushye bimanuka mu kibuno akajya muri wese uzi ntago uzareba aseka ikana atata cyane guseka cyane yapwaruka ariko dushime guverinoma yase icyo bita ngo pampex pad zazabarangika buri yase se bikamanuka ariko no mukigana bi siriyo tigano kirangi ariya kabarimo gashya sex yako numva umwanga uru ni urwango gusa ntaga ari urwango uvuga kuri yago nabi yago nta cyawe nzi sinana gusinzana kumenya ari kuri nika uzima muri manda y'ubwo uki wabo oya mari turabira rambiwe man fisa kayitara itara rihe we umva indirimbo kayitara we itara riko rimu mishingo n'ubutumwa uramenya rwose ko sida birakurengerane birakureba nawe ndeba ariko mungu kubisa amaso inyuma arahakurya eh arawa mafite amakuru imihanda ya Nyarugenge ngo bafite amakuru nawe bafite nawe bafite n'ukuri ni izina rya mwijo bano bagira ngo bayitu buzz ni ibiki nta makuru mu ko se kayita ko yagiye kaguhamagara kera akubwira ngo itabiri inama byaje kugenda bite arano bajyaga bagatanga kugira ngo amene mu abadukurikiye ni ukuri muri komante ni ukuri kw'imana tuba tudavugisha kuri imana nawe ni igihe muhi urabizi nta n'inshuti umujyamo ngira n'umujyamo umwe mu bantu dukorana yafashe Fatuma se ko ateka Fatuma arateka mwiza mana ahari hose mama w'impanga uzi ko umuhungu wanjye arutumira mukamemana ubu ngubu b'inzobe ubu ngubu umwana w'inyamasheke ubu ngubu ni uw'inyamasheke no kwa dore imbogo no kwa bantu uza kwa basamu gakire mbabara udatuma ntava samu gakire nawe n'umwana mwiza na nuza nuno mujya mwiba mwitane ufite urugendo TV pasi pasi sha w'imanuro TV sha pasi ya salamu aleikum niyo mpamvu zirakaritse bazitemberagamo nkabona baraziturusha sha barazizi deni uyu nguyu inyamasheke ku mazi bwa busamaki kwa yamano
kwa Yamano. Yamano ye. Yamano nayo ni hatuye. Yamano oya oya. Wao ndio muhanzi. Eh Yamano ni nyamasheke. Uwo muntu yemwo muntu. Ariko ariko nkubwire kanguye muhi. Buretse mbanze ibibazo byo kuba kumbaza bindi. Hano hari cyo nitwaye. Kamera ko mwarangaye mana. Niba shaka gukora akazi. Ngewe dore hano iyo yita womo. Womo. Rayibana so. Yanumi, yanumi noneho. Eh yanumi, sibyo? Ingiye ingiye mu mwenda arumva irawufura gake. Sinyaho urabona hano ariko guhera uno munsi. Yego. Fata ku mavuta na jihadi. Nimba muri abanyamugikoko sibyo muve kuducano tw'abantu mwigoma views urumva banyira amacano bakabagura imodoka ngo baziguze kumba ari brand kugira ngo gushaka amakuru meza neza cyane mukangira neza banaguhenesheze mu modoka neza urumva undajya mu gitaya kurya ingurube urumva azane ya majimbiri buratse urumva ajye n'ibikarumeze nk'ibyinuza buratse gatoya yewe nabasibye muyi nabasibye nyarwe barasibye n'uruje n'uruje wagira ngo mama we yajyaga ajya muri baba kora mbere mu kinyambo imana ishimwe ubwo mu kinyambo ndabasibye ubundi murabavugira iki ubundi murafata jihad mukamu mumuvugira iki ura n'umuntu wo kuvuga cyatwa kuko kwari umuntu uzakara musibye ngo naye ngo no musilamu musaba mugenzi wawe kwisha kana usubilai mina shetani wa jim ni kinze kumanya ne shetani yavumwe nibyo bisobanuye amasalamu ngo no musilamu ima ujya sipirani batuba ngo twirinde zina urumva uri reka mu site ryari no izina jihad wundi meaning jihad wari ku ariko yarakuriye akoje yo wigumira muri wa mukoro urumva yatugeze mu gihe cyo kwibuka urumva mana azi gutegura ne script urumva yerekana uburyo urumva amateka y'u Rwanda byabaye urumva urubyiruko uruhare rwagize muri jenoside yakorewe abatutsi akatwereka agafilimi keza agafata urubyiruko urumva buri niyo mpano ye ariko umuntu wese azajya avara hirya muri wese ngo ni umunyamakuru ariko akazi kabari kujya bakica nimo muranyikira akazi gito muzajya mwarazishe ngo ni umuinfluencer influencer kwandi musige numva ngo nari cyane akora ngo ni dynamic show we nabamwa nandi mfite nani makuru tase aya ise kandi nange kuvuga uri amwana kandi ni inshuti yanjye wa mwana wo kuri kamera turabasuhuje abakameramani mwese mu gihugu turabasuhuje abakameramani mwese mu gihugu turabasuhuje wa mwana wo kugisoza Nyarwanda umwana muto ashabaje kumwica urubozo abakameramani mwese turabasuhuje ubwo wagereka ibyo bintu uza makuru bitavuye bajye kuza batubona hano buri gihe aba kameramani mwese Olive ririnde ufite kibuno kinini utazahura nundi mu kameramani oya atazahura arumva n'abatingana hano sibyo nawe bakagira cyangwa bakamubwira ati cyamuri gifite amanyo meza ugenda ugihe nyina shawuze ibintu akoma uzi kugira ngo nyiri cyane kurokirite utubwa kameramani tujyane ntago haza guta umugabo wawe mana haze kurumva ibintu byo no kunwa byafashe neza amakuru nziho ntawe njya kwa nyina ribiza zimara ngo isako bavuze gutyo zabereka mu mihanda ducecetse ribu si urwego rw'iperereza akantu ku kandi si urwego rw'iperereza bakamena mani ndabasuhuje nirindi byigize ibinyamakuru ibintu biri aho ngaho by'ibimara kubahembwa menshi ribivuga ko yakwishyura menshi kwandi se nkuba ari umushahara azazeranye ajyuze ngo nanjye nguhembe noneho ngo mvuge imana agize neza sinitase hari n'abafana bayo bati si akamanagera akanyenyeri ni iki boss akanyenyeri bakakankandi kandi ati mwana bikira mu ruzi sako kurya gukuru nabikira mu ruzi kwanyu hano mu biryo gutari nyoto urabizi muhi ndabizi kabisa urabizi kwanyira numa uwaga tv agatevi nitonze uwaga tv kandi ati sandashaka amakuru ngo bati bim sebyo Yeah. Kamera mani biki gihe uba amajwi yanjye amwe namwe abuze kuri cyano yanjye kuri cyano nzi nura nabura kamera mani imbara mu bagore ntajya ngo nzoga ntakakunda abagore nkibatira ibigenze bi ntagashaka kamakuru asa yaraye adacaginze ibaze ubwo wasanga jya damuntu ndabisubiramo subira inyuma bakorana nawe wasanga uzamwirinde ako n'umwana mwiza akakunda indaya uyu mu kamera mani
ako ndamubeshye disi aga kumuna amafaranga kurenza uko ukuza umuntu ako ni ninzobe eh ase giada guteje ubutinganyi bwe burakuze shitani shitani rajo re ure ngonoza byanze ako nagwavuga nagwavuga mani nagwavuga imyanda muhingu gira amahirwe eh rumva ntabwo avuga imyanda ariko nta mwihanganire gato banze afunga yada mukozeho urumva natamuhire yego impamvu mvuge ako na nabasibye aba big energy mukurikire yago uziko jihadi urango go difaza urumva utajya bigaragaza urumva buri muri aho mu gikaba cyane ajya gitinganya urumva uziko avuze ngo ngaba big energy ngo bameze ngo nkaba abantu bishyize hamwe urumva babantu bishyize hamwe nyine bahekuye igihugu yego urumva ngo babanze gufata urugero bashyira hamwe ngo ngo big energy ngo yatanze urugero ku bafana bayago man nyine aramwe zahekuye u Rwanda umva ukuntu umunena mubi kandi umuntu utazwi umva ukuntu umuntu bavuga ko ari umunyarwanda ariko katakaga wabivuze man jihad na godfather na cha gitinganya iki kikobwa kitenge cyo nakuye bado bagenda barya ako nimba nawe yarabye jihad se bazamwekera kuki abusize nkuru kimusozi aho ni wabugiye wabuvumwa ariko iyo indirimbo ko numva ariko jihad kintu ntazi nacyo nta cyongereza zina n'igifaransa ese niba rize naba bizire ari kintu twumva arumva ari kintu twumva twagiye nka nkazandimi papa pastor tuzabagarukaho ariko ese nabo tukaza kubahanya ariko nabo reka tuze kuza reka tuze kuza panya reka twitange ikibazo turi siriya ikintu gihari rumva n'ikintu mukwiye kumenya ni iki jihadi ni mutinganyo byeme utabizi utabizi muhi uzaza dufate mikoro na kamera kature kwa nyiranumwe tumanuka mu kinyambo sibyo tumanuke rumva tuzamuke tari nyota mu biryogo yego dutanga ku isoko ryo mu biryogo tumanuke hepfo gato mu gatare ku mashira rwama tuzamuke kuri mirongo ine tujya muri center noneho center kuri rafiti tubaza amakuru mirongo icyenda ku ijana zakubwira ati gihari koko ni umutingano ibyo nkubwira izina ry'imana no mu ijuru ushobora byose bamumena ikibindi cy'inyuma nka bya bindi biberekanye babajyama bafataga imodoka z'abantu bakabara bya bintu byabaga muri champoma bakatse ibyo ko yararangaye nabo ntago yaseka gusa agahinda bafite iriya cyane ko rero niyasi ngo niyo umudiyasipora nyirayo aba muri amerika babariya ni izo foni nkubwire nyirayo ntago mpeyinga nta kibazo uzana nkwereke nyirayo irimo kugira nyirayo nta gukoreshwa irimo irakoreshwa ariko reka tujye tunavugisha ukuri abashaka ariko mu Rwanda na amashaka abahoze ko ntabwo bakibaho jihadi nafataga amagambo abakiri abacakara nyiriya cyane yitwa ngo byose murenge aba mu gihugu cya amerika byose murenge nyiri dynamic show wawundi wahekwawundi wafashe abanyamakuru basirigiye akagira senge ntago nshaka akazi niwe waho niyo numvaga suko yirwa avugaho ngo yego n'uwo byose murenge ngo byose murenge mwafasha abanyamakuru bazima ukabaza ngo macano yanga abantu basa abantu bahora n'ubugambo jihad niyo twanahura abiziro abizi wandusha umunwa ariko ku gipfunsi ntiwankora nakubitine n'ahandi nakubitinda fata ku mavuta nayo nkubita twadushye umuntu akubita umwana twagurike kuri kiriya gitwe uruhare rw'umusore abona bamureza biriya ndura igingurube hari iwabo kwa bucyana hano mu gitega hano mu gitega kwa bucyana tuye ingurube haramu fanozi mbere haramu za ni ingurube zimurimo zamwaritse inzoka nyinshi munda so mu gitega se hano mu isoko aho ibara umusana tarakomunutse hepfo simba abanyamakuru ahubwo twabatesheje agaciro nimba nazo twajya twigira ku bandi twakwikubita za gituma ribira tuvuga ati saa kuri abagenzi ujya gukoresha indaya ibigambo bisebanya uramenya umwana wanjye ibindi by'indaya kabiri arambwa ati ibyo ushaka gushaka inkuru ugatanya guhangana n'abapolisi ushaka gusesera ushaka inkuru uramenye naramwitabye
Ni umwana mwiza ndamusuhusha. Buri police y'u Rwanda. Inzego zose n'abana beza. Babanza kukubwira ati we cunga sana. Urimo biki? Naba ngaba rero libe nibizemo. Umuntu arafata abanaka ubundi yago ngo cyano yahisabe none ho ezone ngai jihad yivye we gusuka ngo nuza ngo nuza ngo yago ngo ngafite ngo mwene wabo ngo ba muri libe. Libe se ni yasu cyano ni yanyoko. Nawe wa mujye umuvane none se twavutse hamwe. We ngo nemafa ngo cyego cyangwa barakihutishije ngo ntabamure ntakorwaho. Ribu ahantu hose igenze cyaha ahubwo ibintu byaje muri YouTube mumenye ko n'umusaza wabire harababwiye ati zo mvuga mbanzire ati mbanzitegereza ati mbanziriho mbanzire mama ujye muhamukora ariko man habuze n'umuntu n'umwe umunyamakuru muzima cyangwa se sengoze runaka avuga ati se hashika urumva ku muhima urumva nyarugenye no kubita byose mu Rwanda reka ngiye nimfata agafu kumuce yego sha naka igikoma yego naka isukari Ano ugende urebe umuntu utaje ugemurirwa buze n'igikoma n'isukari n'icyo kurya. Uvuye ati bas nkunga yanjye. Ariko muraza mukavuga ubugambo. Jihad simambu ifataye na Brianne, urumva? Si uko byose ari bitinganye mana. Nshaka kujya ngo iyo nkuru no tuyizemo neza kuko twaje tuyitaragurikamo tuyitaragurikamo. Ashaka kujya ngo tubereke hamwe na hamwe ariko tujyemo neza. None tujyemo neza. Ubundi ikibazo ikibazo gihari kiragira kiti. Ese koko yago baramwanga baramuremye se ni nagaruka umwanga ahubwo ni ishyari ishyari ni ishyano ryatumye gahe nica be ni ishyari none kuki yago uyu munsi abantu bamwibasira ari abantu bamwe ariko umwe umwakagoroka kavuya cyagisiga kirekire ivaka rimwe ryageze gutya Brianne garuka yagagoye nyoko azana babigiye naje bagwe nyoko azana babita bagwe nyoko Azara mu njaro kubagwe nyoko azamuka nyarugenye bagwe nyoko eh yari mantasa ya cyakora cyamugatenga yagiye mu nkoko ana mazi y'inyanja bamu eh yago ari mu moto ya bintu bahora bago ubyoye nge to mstano mu munuko hano but araje jihad we araje na Brianne araje aba sebye bigeza ahantu umukobwa n'umukobwa yewe ucyamita abandi ni muhana abandi he amaherena na zya bicyo abye mwatubyaye kuki mutagisengera abana mwabyaye koko hako muri yipfumuze herena ku rurimi koko ntaga babara iraherena zica rivuze wowe abadukuye mujye muremera namakuru rivuze iki mutanzere bango rambaloro iki rambaloro Ramba rero. Isambuse wayibona ku nite? Eh. Ukundi isambuse revenue zo kuri isambuse. Isambuse ndayibona. Esere ni gafashe iki isambuse. Ni byo gikora. Isa izi yene se gafashe. Hano mu majyepfo kikagira. Ndiye kubyihere uri hagarika kavi nkari. Urabyumva kuntu Kasi akuru vino wache mukuru ngari abagabo abagabo. Ukwagira ngo wigeze nawe bikoruza kubivamo. Ngewe se ndabaye simbazi. Sindi zira bitinganye. Yano mu bano mu miduwa za pepejere bitinganye babihari. Reba abana biruka baba yakunde uri umuntu hari. Ase ibyo bavuga yuko ejo bundi hari nuza voice note numvishe yago ya Prince bavuga yuko ngo witwa Jihad ngo yatwaye umusheri w'abandi ndetse ngo bikaza kubaza uwo mukobwa n'uyu munsi ngo amuvumira kugahera. We hari andi makuru wabuze yarenze kuri ayo ufite amafaranga yawe ukaraba kana kagasore urumva ukakayobye tuvuge umuntu mushyashe ugiye muri gereza ntago ubuze ibyo muri gereza usanga we cya kintu cyaye ku Rwanda cya kindi baba bakiza kiraho ngaho nyine cyamaze abantu gatera kana kakiri gatoya ese ko ntawe ufite aho kuryama uza kurara hano mu gitarabone gitanda waje ukiryamira impande yanjye akaba muhaye icyayi akabashyizemo bya bindi umwana akabagasi abakabura sinziri akabara jom kubera iki mu mutwe ubumenyi ni barare kuba bafite amafaranga yabo bayo bya bantu ese amafaranga bakoresha ava he ko njya nibaza abaterankunga bo mu Amerika ahubwo abo baterankunga bariya mwabatemwe bakagera cyano za bakava kuba ibikoresho Jihad abategetswe guba yatanga ibiganiro 25 ku kwezi cyo 15
na wa mwana wundi uri w'igikondo yarashatse uraho wa mwana we mwana w'igikondo wa mwana w'igikondo nago muvuze na nabo nyasiga ameze avuga kavakubwa nabo nyisiye gishyana ukuntu wa mwana nyine kandi ba wa mwana nago muvuze ndakubabare mwana wange rwose n'umukameramani n'umwe waragendanye ngwiki waragendanye shamuhire na uwo musasi gakoze bangana ako mwana na uzukuru munyamujya n'amakuruza ahako warabizi uremo kuko cyo nimba ari niyo nimba ari umuntu ndamuzuru uri mwana w'igikono se ko afite umugore yamushatse zo bundi narwo ari baruka ariko ye si ye numva ngo yitiranwa kimwe na nitunda riryoha kurusha indi rituruka hanze nitunda riryoha kubira rituruka hanze yitiranwa nitunda urya mwita muri bibira handitse ngo Emmanuel Imana iri kumwe natwe ubwo abazi ingombajwi n'inyuguti n'ibihekane babyumvishijemo ngo ndika M ndika C fatanya tsema ntiyaguruka koma mu mazi yego yego rero mure ku mwana w'itabagwe rero Brian wowe wamaje kwiga bagushye ku mwandiko ura muvandimwe we Skype na waragenda muramugumura mu mudufaranga duke aravuga ati data batumye cyangwa barimo baramwirukanye no bamaze bomoze kontra no bamwirukanye amakuru byagenze naga gikura kuri ra cano amakuru byagenze yaravuze ati se umuntu batumye umugore wanjye yisiga mukoroga gacya yego buruso bwiza na kurogata kabibona igitanda kiza cyakindi utagira ngo kimenye nka byabi byari byo mu gitega byo kwafata ku mavuta urumva amashoka meza n'amakuvurure urumva n'amakara meza neza ati wabimpaye watumye mbibona umubigina gikoko watumye mbonibi koko mwe mwiryeho yahamaga ati data ndakumva yahamaga ati data jyaga ati mwana wanjye ndakumva neza ati igitanda uryamyeho ni icyawe abantu mubwira ko yaba ati mwana wisubiye ati misiyo nasanze baba bangu ndagiye ndabitaye ntago nzagira inzara ntago nzagira inzara data buje bo bangeze wundi we abagiye kwayagagiza ki akubise ibipfukamiro hasi data wambya mubyeyi wanjye ati ndakumva papa naba bigi najya ati ndakumva wacana we kigeze kirara ati garuka mu rugo wacana cyara gato cyana kiranye kiri cyati ndagusabye imbabazi ati ndakumva papa ati ndakumva mwana wanjye ati nabyawe naba ariko reka nonye ntango ubundi bure uvuze ngo ni muri bibiliya harimo umwana hari umwana bita umwana w'ikirara wagiye agatoronja ariko ejo akagaruka papa akamwakira hati umva ubwire rero wacyana we nawe ujye kumutingana mbwiza ukuri ko kuremeye ubaye umongo uri umuntu w'umwana gufashisha ukambara ikote kubyinda yanani atakore waranyibagiza ni inyogo yaransimbuye ati basi ati inyogoyi unazi nyogo mwana musanda ati byari ukora uko ngitarabunkore utarabunkore warame gitanga tayi gitanga namashuka nibiki aravuga ati icara hano wige nabyo nzabigo ubu yaramusibije mu gita urabanze zakaye za mukwanura zivuka ndazizi ni hari abandi bari kuri zakaye za danzi zigezweho ibazi ka mukwano irenzo ya ndi gatetejini yabagariwe yari yifotoye nokavuga musana mbabarira sinka yibuke jihadi ntago yize ariko ko ntago yagiyemo kumavuta avuga icyongereza mba noneho ukuntu zaragenze bafata twa turade twumvikana kuri yutube cyane twa tundi baramanura ngo muze mu banyamakuru jihadi azana wa mwana we fata kumavuta baraje nazana wa mwana we ariko mace risipegiti barayi bamujyama disikirema uriya umujyana ni umunyabwenge atasiyo ahubwo ni umusesenguzi uriya ni umujyana na rigani rugaju rigani rugaju urumva rigani rugaju urumva muri siporo n'uwambe n'umutike wa danje wajya mu myidagaduro no kwicaza abantu ku cyandikwe ugahita ujya gute ukazanira kerema ntabwo barasesengura ubundi ndaya iba ifite amakuru yose jihadi ni indaya y'umutinganyi iza amakuru yose y'abasukari iri kubabye garuka mu bazara mu buryo bwagohe unamubajije baguhita icyo nzi jihadi ni agahera ry'ingurube icyo mwemerera nkanjye ngaha yego yaravuga ati nzarya ingurube fata ku mavuta ry'ingurube buriyana ry'ingurube ba mukaka roze ba mukaka gatare barya ingurube ubwo koko bizabarwaye aba tereka da kaneme ni iri rigiti
abatazi iti ni anyama ni nganagurite kugiti mwaretse yagwa Buriyane uri umubyeyi pe zana andi heza haryo hava umwana cyabasore bakwatake kugenda aho wirirwa rigize umugabo uri gata mu bintu usabye abagenzi bawe ngo gire imbabazi gire muwe nyishi zababyeyi yego we ariko babyeyi bacu mugaruke gufata umwanya abana banyu mu bahuburire nokuri barimo barazira ibindi byose bakamubote wahaye umwanya kazi wahaye umwanya kabari Wa mwanya ibigare ntuvuge n'umwana abana barananira. Ba babyeyi n'umwatura bari kuko kutubana barananiranye. Mutubara mwa babyeyi n'abana banyu ni mudakomeza inshinga. Abeza gusa ni bishobora. Abeza gusa ni bo bishobora bari baraba. Rakuntu Brian afite bitama byiza ko yagize gutya. Yo kuntu cyagihadi cyari gisore nubwo cyagitambiye cyakijyama. Cyuruhara rwiza nk'uru rwanje sha. Komana we reba kuntu ufite n'uruhararo yagirana cyane no mu matwi none hano ni kutoboka cyane mazanya gishyira no reba gifite n'ibyanwa gifite n'ibyanwa n'ibyawe kandi umuntu ngo yamwe biki ibitabi si byiza ariko isigara Daniyeli intore shisha byose ni itabi byose ni itabi abana b'imfura banywa mata umwana bitabagwe muri Amerika bati banywa inyange umusaramagara muri Canada ati Karari tikarame mwana wanjye nakumva. Wabanye babana kubageze gute bari barangambanira ati barimo bakugambana tihangane. Karari se kavuga ati Audrey mita miliyoni ijana mwana wanjye ube wicyo bantu naruhuke. Nipe maziwa. Nipe maziwa. Amata y'inyambo zazi ni. Nipe maziwa. Umwana yanywe. None hari abigani inseko ye baka bandi yavuze ngo bikanire. Na karaka na kaza ku isango kamwe mwa akazi mushinga mujya kuri kamera. None ngenge no kwirakaza muye kuri kamera kaka naze kwisango ariko nawe ukora geste nkiza ba DPR akomana arakanaze kwisango anajyana gutya kabwira centre rwo ni hano nawe ukora geste nkiza ba DPR warinde hehe ariko urumva televiziyo mwana wange iri hano urumva ubishaka kuri coding amakuru za gutambutsa wenda ndaminjiramo hano yego Fashion ye boss kuramwirukanye. Ako mana uramwana ufite imana. Nubu turamukumbuye. Yo boss ko. Muyoboke manager muyoboke. Muyoboke turagusabye. Manager muyoboke. Jana ni boss. Babarira. Reba hwari. Ari hano mu gitega. Ubari kuhira we. Manda mu hano mu gitega sha kwa mutwe. Ni habasha. Ni yo boss ko. Umwana urabana n'umumuga ni mugira ni muwe ko. Ramwana abahaya amaviuze umwana ari kubandikira indirimbo bakamudofara ajya ara kujya bazanye ba musaza winuza warwagitimara kwa bashangaze wanje bamuvanye mu vyuze baramujugunye ejo ndi bamwe baramubitse ngo yafe nabonye n'amasanduku iyo nkuru wari uyize ibaze n'ukuri bajya kubashyingura ari bazima sha reka nkubwire mana y'ukuri Rwanda ruzima Rwanda ruzira umuzi turi mu Rwanda rwiza ruteka abatashe none ntago bazibyaba ariko uyu munsi abamenye itangaza habi Kigali n'abamenye ibyabaye abi Musanze habaye ibitangaza ninde waririmbyeje bindi birarase ururimi rw'umutuku isinya y'imituku yabaye yago bakuri gukora cyane courage courage kubita film uvuga ati cha turahurira hehe nkuko umukota amwe indirimbo ze ngo nizumvikana warajwigira we yari yizie nawe najwigira abandi baragurisha album zidahari tutaranumva ziraho ngaho sama ako mana we ako muy ngo yego ngo nagize uruhare ngo kuba aragurisha album yanjye ngo kayigurishirize iwawe ariko naye ngo byaguteye ikibazo yuko izahe ngo zitigeze zigurwa ngo zitumvikanye ngo abantu magic numva na muntu ngisabura nawe nabonye ukoresha abana bigisha uburyo bagoma gukunda bimwe nakera nabana nyina navanyine fata abana nabakatuzamagarukaho kabigisha inkuru ngo za besto besto meaning za besto nibiki nibikirumva Brian nago ari kumenywa ataranyuze kwa yago Murunyiga mumenye saba mumenye bayemuye babanira kubwaga basengo bikanire ni bwa ubundi nubuze ubw'abantu batandatu natwe ko batujugunye ari twe twabiceje kuri mikoro bwa mbere ariko tumeze neza ubusinkeye noneho muhire after the red zira no fresh arafite
Ako ngo nagagikunda abakobwa. Evuze ngo iki? Eh, nguramamagaye. Eh, urakumena umuce. Reka nsuze mama yake. Nkwereke sheri wanjye. Oya, twari tukira wacu, twari tukira abana mana. Se twari tukira abana. Fitu ubukwe vuba. Na mahitamo twari dufite nzagutwerera. Fitu ubukwe. Cyane yanjye zabihari. Nzagutwerera. Bose bagomba kuzubaga kavaringa. Bose muhire yaro muzi. Nara seru uzaho mu bitinga. Bose. Reka ngwe no. Nafunguye cyane uwo musa zazi. Abantu badukurikira hamwe namwe n'injije. Kumwe kunari ibigorye. Umukuru azabe ngo abashu. Ni penyonyo. Agwe nabadukurikira hamwe namwe n'injije. Gufata umwanya ku mwezi ura muntu. Hari igihe usanga reba nkaba abandi haba cyo gusa inkono. Davuga ba joyeuse mon bébé. Abora cyakora afite manager w'igihu afite manager ndamuhamagaje mu kiganiro ngo ufite senkane ariko arata ni byiza teze imbere buri muntu nakunaga ruzi ubwenge bya danje vajuru ruhukire mu mahoro vajuru wamuhaga baramwishaga n'ibiga n'ikiganiro giye kuguha agatabarira amafaranga nimba ari cumi akavuga umunani urugi nyamashiki tayari iki kibiri akiryamo isa miti kintu itahire agafanta ngo tunaju shamuhereka ngwireka ngwizukure jihad reka dusaba imana jihad na Brian imana babature nabantu ahanutse imana babature nese bungo kereka urumva basengere bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim malikam din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin ndabasenge alhamdulillah rabbil alamin ujya ngumve ko twize ne Quran alhamdulillah rabbil alamin ndashimira imana cyangwa ngo alhamdulillah razi atoma sirat najere na muslimin byezwe jihad uri murasenge abagogo bene banyu bamukaritasi gwinumwe tv rwo nika nagira umushake samwe TV nikaga gishakira bigenza ariko ngo TV ntibushake ntabwo baba kameramani twasuje nabana mana we TV ngitero bushake niyo mpamvu maze kubyara abana batanu barabimbwiye ufite abahungu beza tansi barebare mfite n'umugore nakoze mana ngo bareshya nanjye nge navuye he bundi wende mama wanjye nyango yambye avuga ati wacana uzagaragara mwese naye kutangiye kuyogenda n'umutwe kawe buratse gato Ndimo agasore. Ngiye mbona tungana. Tubikesha abatumye tuva muri mekanike. Tukayamwitangaza amakuru. Ariko uzi ko batazi neza ko Imana uri umukanishi wa OG noneho. Imodoka zanyu nomeranye kuri Christine nta kintu ntazi. Ni indege wewe wayikanika. Ubwo hari abunyamakuru ari ubukobwa babwije inyuma kamera n'ubuhungu n'ubugabo n'ubusore. Fata abantu bakanga isiyaka. Zimekanike do nacyita urutoki kubera mekanike niri namenya risu ndimukorera imodoka ntabyo ba isanga ikora muri se mike karanga bakivara za butane abantu none we yanamishije gutubura naba ngaba cyuzuza ni dereke naba shadagace none bari guhabwa imyanya ngo nago bayikwiriye cyane gihadi mu ndapimaga ibiro nka 33 yaratuye hano umunutse hano kuri tapi rujuma ngo basiga bahejuri riya asigari kuri ya modoka parika itambitse hakone ndo gweperime ya pe mara ifite ko ngenzi modoka ninde yimuhayese nyine katiza amatego muhana twere automatique uzu buryo parika modoka hano kuri kigo tugiye na duhura hoze se rero mara yimuparikira aparika nkutambikisha si ku modoka gusa na si ku muntu gusa ku modoka byageze duzahure munze uzare burage nkuhenyuko ntangwe mbere ko ngewe mwi na nchuti ngira ngewe mva mu kazi kanjye nkajya kwireba Fatuma n'abana banjye aba uri nyamwigendaho abahungu bane b'impanga nagara abahungu baki bane b'impanga kugira ngo byebe ko ngiye nabyare ku gihe urumva nta nabyara urumva ngere ku mategeko y'igihugu nakubise wa mbere azo rumwe afite imyaka 18 afite n'indangamuntu bayida yateye n'umusaza uwo ni garidiye ku gipfunsi uwo ni garidiye niwe bosi w'urugo abamukurikira afite imyaka 11 afite 18 arusha imyaka ingahe urimo urabyumva sibyo yego abakurikira abo ngabo b'imana none bafite imyaka 3 nabo ni abahungu b'igihugu ntabwo bose ndashaka kuzabajyana muri RDF bagakorera igihugu shaka niyo mpamvu gutekereza neza bagakorera igihugu shaka ngo naryanye munasi nge ngasu uri murasa muri mu gihugu cyiza byarahirya muri Kongo baguhe nyoko
cyangwa ujya mu micyacyuza ari ngabashuba gwenyo ujye utonye bara muri kenya sana baraga baguhe nyoko ema gihugu cyeza uratamikiza umeze neza urarya neza uraryama neza barangiza ukaza mu mwana w'umwana mata bitaba no kutanywa mata nibisha mu nda yakumbuye amata ukumbuye amata y'inyange ariko reka duzo ikigaru ngiye kunywa amata sha reka tunagisoze ariko mugiye kuzamutubona mu itsinda musora roquette tubanyoko wa mugani wa wakakajwe ariko aba beginner bazamuri imirimo yagasiga akora ikiganiro mu isaha y'umwana w'ibihumbi 100 zacano zabo umwaza agasonga mu barundi azana inkoni ndavuga inkuru sana abandi bazibyukije ngo bazifuye muri 2012 washaka gutwika ntago byabaho umwaza agasonga bogari undazana inkoni yarajye kwita cameraman yarajye kukubita se bagatinga abandi batuma ntura nka kadusoza ikiganiro ibyo tuzaba tuzareka tuzabavura uzana yaguvuga yago nkuhanyoko noneho uzana yago ngende muhi Cosmos bahawuze tubari twose bw'inyamira n'ahantu bitafata se na micane no kwa bonke ndamwamamarije na heza nyawe na he aho mujya mamaze n'abakomisondere mu mufite bari kubashakira utwana tukiri dutoye aya si yareka nkuva ni mu kiganiro kiranarangiye ngwi ngende sokata batanandiza ndagiye bye